ndetse baza kuvuga ati mumucunge neza. Hari n'ibintu abanza kunywa mbere yo kuza kuturekuraho imiriro. Ariko mana yanjye koko n'abantu b'abanyamakuru batatu b'abasini abakoze inama bagambanira Fata, mbavuge kuko Fata ku mavuta yagezaho aramwiyama, amwita injajwa, amwita imbwa, ngo ibyo bintu by'ubuvuga ngo ubuzana ngiye kubibumbe. Ibi bintu narabibabwiye, ibi byose mbivugiye iki? Reka mbumvisha impamvu itumye mvuga ibi. Kereho comment yanjye nsozanye na breaking news, kuko Fata ku mavuta yanyanga yankunda ntacyo bindebaho. Fata ku mavuta nyuma yuko atsinze no puja abaye umwere, nkabivuga nkashima Imana kuko impamvu nyishima si ubundi bugwaneza mfitiye Fata. Mwumve rero amagambo nakomeje kugenda mbwira Fata ntiyumve, nyabwira disikerema bagiraho mpanganye nabo, njye mpanganye namwe. Mwumve rero ibyabaye, mwumve aba banywanyi banjye, mwumve ukuntu byari bikomeye, mwumbwire indi radio mwumvise amezi impaka no kwitana ububwa, munyumvire hano. Muntabare, marira yenze kumanuka koko. No puja umuntu bita Philip itave muri game, umuntu bita Emile nave muri game, yiyerekereze muri destiny. Fata ku mavuta nawe ko kave muri game. Yes, reka nongere mbaye ikaze mwe mukunda ibiganiro bya Oasis TV 1, mwe mukunda umukada wanyu, umukada w'abanyarwanda. Nkuko mukomeje kugenda mudushyikira, natwe tukomeje kugenda tubikunda, tubabwira ngo twagarutse muri showbiz nk'ibisanzwe, ndetse tunababwira ngo muri ya makuru twitsa ku banyamakuru, nge nagiye mvuga hangaye inshuro nyinshi, nkababwira ngo abanyamakuru bagenzi banjye nanjye ndimo, dukunda kuvuga ku bantu, tukavuga ku byamamare mukunda. Ari n'igihe umunyamakuru avuga ku muntu mwene wanyu wowe uri kundeba, cyaza akavuga ku nshuti, ku mukwe wanyu, bibaho birumvikana, ntimubyakire neza. Naye ndavuga ni muri wa murongo wanjye ndajya ngerageza ninda mukamenye nanjye amakuru afite ahantu ahuriye n'abanyamakuru, nanjye mbu wa mbere mu kuza kuyavuga. Kubera iki? Kubera ko abanyamakuru nabo ni abastari, kubera ko abanyamakuru nabo mubakunda, mukeneye kumenya amakuru yabo avugwa kuri bo, kandi nabo bavuga abantu, bavuga abandi. Ibyo rero nkabivugira iki? Nkabivuga mvuga ati ntibikabababaze, ni showbiz. Hari abantu benshi bashobanukiye showbiz, hari abantu benshi bazi icyo inkuru imaze, ubuvugizi, kuvugira umuntu, gukora inkuru, ku breakinga. Hari na bake bari muri uwo murongo, ariko ndagira ngo mwe mudukunda, mudukurikiranya ahanga kuri Oasis, mujye mubyakira, mubyumve. Ariko nanjye narabibabwiye kwiyomenya amakuru nyine, ntago nayaca hejuru. Ariko se nanone banyarwanda, banyarwanda, iyo mvuze inkuru ejo igasohora koko, nge singe ngaruka ngo mbibibutse mbibabwire, nge ubwanjye ngiye kugaruka mvuge ku bantu batatu abandi bari buze bashamikeho. Nta kundi ariko ngiye inkuru nge yambabaje, yanteye agahinda kuko maze igihe mbikurikirana. Umugabo wita Fata ku mavuta, Sengabo Bosco, umugabo witwa No Puja, ngiye kuvuga zanduye ntago abantu bamumenya, reka nivugire No Puja. No Puja aha mu mwandiko haragarukamo na Muyoboke mu mwanyi wa No Puja. No Puja twagiye tubona ikirego yarezemo Fata ashize igihe byabaye umwaka ushize, byatangiye no gututumba mu kwa karindwi, n'ukuri ku mwaka ushize, kubyihanganira kandi n'ukuri. No Puja nawe yaje akavuga amakuru, akavuga amakuru ye, akagera akavuga n'amakuru adahagazeho. Munyemerere mvuge gutyo, nimba ugize umujinya element baramugutwaye, uri kwerekana ukuntu ari mwene wanyu, uri kwerekana ukuntu mwabanye, uri kwerekana inkuru ya element narayikoze sindi buyisubiremo. Ariko se nanone nimba agiye ko abantu dushaka iterambere, birakubabaza bigukoresha ibya uvuge na kari murore,
kubera iki mvuze ngo akari murore amagambo akomeye no puja wewe watangarije ku rukuta rwa Instagram bidateka biri wahiso yasiba fata ku mavuta fata screenshot akoroperasiyo dore no puja yavuze ko kinyoni yishwe dore baramugambaniye dore Bruce Melody uruhare rwe dore ukuntu banyanga ndetse biza kugeraho fata ku mavuta ashinzwe ikintu gikomeye munyemerere mbivuge n'ukuri namenye amakuru namwe ntimukavuge ngo nyace hejuru hari abanyarwanda bakemba keneye kubyumva fata ku mavuta bagezeho bamushinja mu rubanza yareswemo na Nopuja kwari umuvugizi wa Coach Gael kwari umuvugizi wa 155 AM ndetse ko nibintu avuga abagira ngo abasebya bandarike ubwo ni muri cyage yari yararekuye imiriro kuitwa Muyoboke ditsikrema kaza kipanga kavuguruza ubwo nabantu babiri nyine ni timimu ndetse baza kuvuga ati mumucunge neza eh hari nibintu abanza kunywa mbere yo kuza kuturekuraho imiriro ariko mana yanjye koko umuntu aragenda karega undi ibintu nk'ibi amwandagaza musebya ese niye yavuze ibintu mutukumbaranyereye nibiye bintu usibye showbiz koko ku buryo ugenda ugatanga ikirego cyo kujya ubaziri ku muntu gusa nta kindi ibyo bintu twarabibonye ibyo bintu anga ndaza ndabisobanura ibyo ndabigarukaho muri breaking news reka mbe mbicumbikiyeho uwitwa fata ku mavuta ejo bundi nawe sishyaki agiye avuza ibinyoma bitandukanye ibyo tubyihorere ariko ubwanjye nakoze inkuru breaking anga ko yirukanwe kuri 3D tuvuga ngo duke nta muntu wakishimira ko umuntu abura akazi nimba warakunze fata cyangwa waramwangaga ariko waramurebaga ninde wakishimira koko ko fata adakora afite umuryango yarubatse kariyeri ubusarajya muyihe yindi kariyeri yihe yindi yigiye muvuga atarajyamo ibyo bintu rero nubwo twaturi mu mujyi umwe cyase ari mugenzi wanjye ntabwo byanshimisha nawe ubwawe nibyagushimisha n'abantu b'abanyamakuru batatu b'abasiniya bakoze inama bagambanira fata mbavuge ko nawe munyarwanda unkurikiranye wabamenya bafite ibinyamakuru bikomeye batatu bakora kanama muri abo batatu YouTube imwe ntigikora neza indi ufu nta nama mwakoreye fata ku mavuta ari trend azenguruka mumuzimya mumusebya mupanga abantu bamurekuraho kugeza aho yari showbiz nta muntu fata yareze nta muntu rwose pe aya magambo ndi kuyavugira iki nakoze inkuru ndavuga ati koko fata ku mavuta twa idukeneye ko abona YouTube channel kurahe imiriro agiye kuri radio radio isaba kwanima isaba gugura isaba kwa updatinga nta operasiyo bakuri radio ndabivuga arababara wubwe fata arababara ngo nyine ngo ubwongo turi kubarwanya ngo twabashyigikiye ngo twabankuraje ibintu nk'ibyo kandi sinjindwe kwankuraje kariyeri ye umupapa n'umusini yazi ibyo arimo ariko se mwabanyarwanda mwabonye koko byari kuza aha byarabaye byarariye ko nge nabivuze mbere mu mboni yanjye yagikada hagati ugiye kuri radio disikrema kurusha ubwenge murekwitwa amafaranga amwe angana muhabwe sarere nziza ariko we ntago yaretse DCTV ubari kurekura ama operasiyo yabonye ko hariya bitazatera kabiri kuko fata ku mavuta yigezaho aramwiyama amwita injajwa amwita imbwa ngo ibyo bintu by'ubuvuga ngo ubuzana ngiye kubibumbe ibi bintu narabibabwiye ntabwo mwahuza ntabwo byashoboka inkuru nakoze back in the days nasobanuye uburyo fata yabanje no kwanga gukorana na Romeo kubera imiriro Romeo na DC bamurekuragaho muri buka icyumweru cyahariwe fata DC Crema kuri DC TV na Romeo abanza arabyanga ariko kuko Romeo yari yarasinye kandi hari icyo bamushakamo gusimbura iminyawe fata ntiyamusimbura ntiyaboneka baramubwira ati vuga uvuye aho baramusohoye nubwo byaje kuba ngombwa ko bakorana akaganiro kamwe ntibyahura nabwo ari ukubera akanyenyeri yarakandiwe bukeye ikindi kiganiro yagikoranye na Muvunyi ibyo nagiye mbi breakinga mu ba mbere kuko ndakurikirana sinduhuka fata ku mavuta mubwira uburyo
arushijwe ubwenge na DC Crema birangiye DC Crema yigume kuri YouTube arajya afataye ariko nanone aze kurekura ku isibo kuko niho hari principale ariko nanone DC Crema ni kuvuga iyo nkuru navuze kadashobotse yaba abantu bose yajya akorana nabo nta numwe bakiri kumwe yaba Romeo nta muvuga neza murebe imyandiko ari guhostinga abana se bya DC Crema murebe nk'ikiganiro yakoranya na ari Jerry Mugwiza miriro yarayimpaye atayakareka ati DC Crema atagusebeje DC Crema arekrita Jean Paul Nkundi neza yarangiza kujyaho batandukana akagenda akamusebereza ku rukiko ngo we Jean Paul ngo jyari abagutere kamera se ngo uvuge ngo reporting Jean Paul arahindukira ati Jean Paul nta ushaka guhembwa se ariko ibazo umuntu DC Crema nishanyarazi Jean Paul aravuze ati njyewe sace n'ahandi subutu kuva ubu ngubu mwihereraho birangiriraho cyo kiganiro cya nyuma nongeye no kuvuga urubanza bari bagiye mico gihe ntago nawe ari shyashya ibi byose mbivugiye iki reka mbumvisha impamvu itumye mvuga ibi kireho comment yanjye nsozanye na breaking news kuko fata ku mavuta yanyanga yankunda ntacyo bindebaho icyambere no kumenya n'ikintu n'agaciro umuntu agufitiye ubwanjye nkubwira ko ukeneye YouTube channel ubu nibyabaye ejo sinakoze breaking news y'amafaranga coach Gaeli yakurekirise muri 1:55 AM kuza kuri YouTube channel urekura ama operation yego Joby Joshua sinzi nimba zakuzamura nk'ibisanzwe ariko n'abantu bashya bariho cyane ko hariho ibura ry'abanyamakuru ubwo se ni hehe utanyumve ni hehe ntakuvuge ni hehe uranchinje iki nakwifurije ibintu bibi se fata nakwifurije ibintu bibi ngiyire zirita nyuma yuko bakwambuye imodoka ya Mika Fashion nawe wanyanganyije expert king baragushumbushije genda nawe wongere witereke nta muntu ukora operation ugenda n'amaguru ibyo byo rwose n'urucabana rero nyuma yaho bahereje agaciro ba makacha bahereje agaciro ba raki bande nawe wagarutsweho n'ibintu byiza niye mpamvu itumye nza muri iyi nkuru reka mbinyubumvishe fata ku mavuta nyuma yuko atsinze no puja abaye umwere nkabivuga nkashima imana kuko impamvu nyishima si ubundi bugwaneza mfitiye fata ahubwo nuko ari mu murongo umwe nanjye ejo yabanje nde kuri miriro ese ngiye mugena tohoje urabindegera ngo kuko utabyakiriye neza fata ye atanga umucyo sha bigenda neza byaje guhumira kumirari byaje gufata intera no pujana niyo kwihangana ya timu dore ko nafata yijandika kijandika wese akamarirayo mwumva amagambo y'agahinda fata byutse yandika atabaza nanjye nk'umukadanda yumvise sindi bwihangane fatagiza atya ati noneho wa mugabo nyuma yo gutsindwa mu rukiko yahamagaye umuyobozi wa radisibo amusaba kunyirukana umuntu se wa mugabo wamureze ntago tubizi ubukoko kuba atamuvuze yamuteye ubwoba ibwa bwoba badutera muri game yewe se sibya birababaje gusa asoza agira ati inshuti za Nopuja n'abambari be bose bari mu rugamba rwo guhirika fata ku mavuta ndabasuhuje koko birakumaririye Nopuja na breakings uburyo yego country record ni yawe ariko kuboko gukomeye kwa Grand Frere wa uri muri ibwota masimbi ubu nkwihorere simbi vuge namenye ayo makuru breaking uburyo we Nopuja wari warumvikanye na Bruce Melody ku indirimbo zose azajya akora zizajya zibubuna ariko akaba brandinga birarya mukorana henzapo muherezi 170,000 coach Gaera araza gupropoza kujya bahereza 500,000 murayanga cyo gihe element yari atangiye kujya becya ngo indirimbo ngo audio ni 300 Bruce aba propose 500 hejuru y'200,000 yari yabwiye coach Gaera ko ari byo ngo akorere indirimbo ubwo naho mba ndekuye coach Gaeli nibakubeshye subu ni wamenye ukuri yego Bruce arisubira ati tugura umuntu yenda bitazaduhendesha ariko aba yakurangira no puja urabyibagiwe ni wakoranye na Bruce none fata bakandire fata agende kubera amara amaramuko
dore ko fata ku mavuta adashoboye gukora YouTube channel ye narangiza handagaze disikrema wafite YouTube umuntu afite YouTube ye we na YouTube ufite warangiza ngo ngo yewe nago twese dushoboye kwikorera ubu se wabuze iki kamera uri ingagi warangiza ngo uri ingagi iyi yari poste yo hejuru hasi fata ku mavuta mwumve rero ahangaha caption hasi amagambo yuje amaranga mutima afata ku mavuta yagize ati ubwo ni ku rukuta rwe rwa Instagram ati aho bigeze ndasaba ubufasha iki nicyo cyatumye nitereka muri iyi nkuru aho bigeze ndasaba ubufasha bwanyu nk'abakunzi ba showbiz nyarwanda kuko ngenda bona bikomeye bikomeje kumbana byinshi mu mutwe inshuti abavandimwe ba Nopuja aho bigeze iki kibazo kirabareba hakenewe umuntu wumva uburemere bw'ibintu biri kumbaho bavuga ko ikibazo cya mugenzi wawe byanze bikunze nawe kikugiraho ingaruka mu ntabare marira yenze kumanuka koko Nopuja umuntu bita Philippe tave muri game umuntu bita Emine nave muri game yiyerekereze muri destiny fata ku mavuta nawe ko kave muri game dusenye ikibuga amaradi yagura abantu bakoraga showbiz uyirimo ukeneye abantu ba Bruce ni uvuga tumvuge nabo mvuge neza byose ni promotion nanya kwigendera Jay yarabivuze koko ubu icyo nicyo wifuza fata gende ntacyamaze ni mubi nuwo gutabwa kumva ibintu bye n'ukurya ifi ukonfirimye iby'umwanzi wawe wahoze ari inshuti yawe yakadasohoka Bruce Melody yavuze urabikonfirimye ariko mana yanjye fata ku mavuta yambabaje agera hatabaza yirataga yigiraga ingagi ayo ni amagambo yafata abanyamakuru twirirwa tuvugira abantu ni umukada bwiye twirirwa tuvugira abantu ese twe nindu tuvugira iyo dukeneye ubuvugizi ko mbona na bagenzi banjye banyitaru mana yanjye fata ku mavuta imana yarakurinze yakusimbukije ibi wabonye kontra nziza ugiye no kugaruka kuri 155 AM ntuzongere kugwa mu yandi makosa ariko ubwo ububabonye ububabonye cyabonye nkore inkuru ne kuvugira ngo coach nyandagaza ntesha agaciro nta kindi nshoboye kitari uyu mwuga babishaka cyangwa batabishaka nizo nzozi nziza numva narose kandi nkazigira impamo birirwa baganira ko mu Rwanda gufungisha umunyamakuru byoroshye ngo niyo mpamvu bazashyirwa fata ku mavuta ari imageragere narabivuze nakoze inkuru ntohoza amafaranga mwirirwa mwaka abantu mvuga aba manager bakandirwa kanyenyeri ntimwabyishimira ubu nyuma yafata koko ubu wa mugani w'ikirura n'agatama taho nibereye hepfa ndi kwinywera amazi yo hepfa mutwaye iki twe banyamakuru tuvugira abantu twebwe iyo tugize ikibazo nindu tuvugira fata disi yatabaje umukada mana yanjye umugabo mbwa aseka imbohe n'ukuri pe inama yanyu iremeye iremewe comment zose ndazisoma na DM ndi guhiga ndi guhita nzisubiza twinjirane mu miterere y'iki kirego cyatangiye kiregwamo fata ku mavuta bikarangira ikibazo ari 155 AM nyuma yuko ahangani honzanira breaking mutamenye uwitwa Prince Kizzy ageze ku mera y'amasezerano muri Country Records breaking news ndetse ibintu yirirwaga yirukankana na Bruce Melody bazi icyo bihishe ni time aragenderaho nta n'ikintu abahaye uwitwa Elementiere nabikoze inkuru nawe amasezerano ari kurangira ariko afite studio ya kasa mutwe yamaze kubaka ibyo se ngo muze mubivuge ya kasa mutwe nubwo imikoranire na 155 AM igikomeje ariko abantu bamubangamiraga banga ko baza kuri codingirayo agiye kuzaba ari codingiriwe ndetse ateguriza gusohoka aba diaspora bamaze kumukunda bashaka kumujyana hanze ibyo simvange dossier mwumve rero amagambo nakomeje kugenda mbwira fata ntiyumve nyabwira disikrema bagiraho mpanganye nabo nge mpanganye namwe nge ndanariza nge ndi mu karima kanjye kuri Oasis TV 1
we disikere muri mukarimaka uri kwisibona fata ariko se ni mugenda nje ndasigara njenyine biranchimisha barababeshye ntibazanteranye namwe ariko kandi aho bigeze turi kuvuga ngo enough is enough nababwiye ko mutazashobokana kugeza ubwo bazanye venke punditi babona nawe mbibabwira ngo imibare n'ibimenyetso bya pundi ubu nukujyaza bya hato na hato dore ko kontra nini iri ku gihe.com kontra yasabiwe na Bruce Melo ndabivuga ubu Bruce Melo de yararakaye kameje ngo kwirukanishe ariko emeyisebeje nabonye ikiganiro eminya emikinege yagiye gukora ngo kwishusho ngo na Jantije de ngo rero ngo umuryango wa Deben n'uwa Medi nguri gutabariza ngo kongo Bruce Melody ngo ari kubamena sangwa bibasira umva tayita ariko Jantije de na Casper bashyize ku kiganiro batumeye emikinege yewe naba bayise bya confirm ibyo nababwiye ko mutazashobokana ibyo nababwiye ko bizanagorana nyuma y'aya mezi atatu mwasinye ko bazabongeza ndi bizagorana mwatwikira radio yamenyekanye hasigaje kuza abantu bumvikana bamenye umurongo wa radio si debate murimo ntago ari operation nta nubwo ari kugira ngo ngembe ndigabo n'undabe ndigabo kugeza ubwo tutse disikrema kamwandagaza kandi mu myaka fata ku mavuta arusha disi mu miriro mu burambe muri showbiz ni na uburi kuri keyboard yari yashatse amanurijwe rya disikrema ashatse arari kupa kariniga shatse akamubwira ati wakanawe mvuze ngo iki ko ari nge nyoboye ikiganiro kandi koko fata havuye kuri apunditi mu mibare n'ibimenyetso bya yakiyobora disikrema se disi marara disaba isaba kwitereka ni experience mwumve rero ya mirwano nababwiye mu nkuru y'ejo bagezeho bararwana basoka hanze ya studio narabibabwiye hagati ya Emirene na Bruce na Philippe murabi ping ntago ntazibana zidakomanya amahembe kandi hashwana abantu baziranye hashwana inshuti hashwana abantu baziranye ku mabanga yego ibyo byarabaye Emire na mutaye mu Rwanda aragiye byagezeho banasoka hanze ya studio baragigirana kugeza ubwo Kabanda Jadaje akunga akamenamo amazi agahosha disikrema garakeye arekura imifiririzo ya operasiyenye avuga ati mbakange mbere ko mfite n'akarima kanjye nta nahomba cyane kazinjiza ibihumbi 300 yarinjizaga icyangaye n'ubundi bakazanantunumbura dore ko ntaho bita mwumve rero ibyabaye mwumva aba banywanyi banjye mwumva ukuntu byari bikomeye mwumbwira indi radio mwumvise mezi impaka no kwitana ububwa munyumvire hano ngoko uri kungera uri kuzana nk'ibyano opuja disikreme incuro nagiye mvuga team arimo abanyarwanda se bakanyumva ari mu yihe team ibyo nabonye se n'amamodoka baba bamutwaramo none se fata ku mavuta nawe nimba umukira mutamitse ko namubwiye ibihumbi bitatu bamurekirise ajye kuguramo agatwikiriye ngo yihesha agaciro abireke ariko nawe kuza mwabyumvise disikrema ngo kunganga ngo ibintu byo kuzana ngo ibintu by'ububwa ngo wakabwa aba bantu bashobokana gute urufuzi rwabarenze umva urufuzi rwafata umva urufuzi rwafata murebye nk'ukuntu disikrema yarebaga mwakumirwa dore punditi yabuza yacira nayamira banyarwanda kazi n'izi timu munsaba kujyamo bakunzi ba Oasisi bakunzi b'umukada n'izi timu nzijyemo bankandira amadorari ijana hari timu ya gikene niyagikiri impa amadorari ijana koko umukada sinzongere kuvuga ese yagikene ngo nuko ngo hamwe banze kubakandira ngo bakajyane kujya bipange bahangane nabo ngo nabo bazabakandira ibi nibyo mushaka
ubu se ko barwanye ko biba ubu bazabongeza bazahuriza kuki umwe ashinje undi ngo ibyo uvuze wakandiwe maguyi zavuya ariko murumva iryo ibi nawe uvuze maguyi zavuya wakabgaho mana yanjye mani barinde biganiro nk'ibi nakagaruka umukada wanyu ncakira makuru ndekura ntibazansinzirana yaba inkuru ivugwa mu banyamakuru bagenzi banje ntimuzabyumve nabi muri showbiz muri rusange nigarukiye mana niyo yandinze kandi ninyemereye kuza ngo ndekuri imiriro biganiro nk'ibi nakagaruka fata ku mavuta akeneye ubuvugizi no puje gufungisha abantu ntago ibyo bintu bigikora muri iki gihugu ntago ari njye mvumbu yagashya no mu rukiko birazwi na fata abyutsa atabaza n'ukuri duhaguruke uyu munsi nifata ejo ninge ejo nundi cyane yuko n'abantu iyo bakwanze banaguhimbira banakugerekeraho nibiki ariko ukuri guca muziko ni gushye kandi ukuri ngo ni inkota yubugi butyaye umukada wanyu nimero zanjye ziraha 0783902663 wambresinga wampimiriro bitewe nahuri ari kufite n'ijinyori wampamagara kuri WhatsApp turiho ahantu hose mani barindi biganiro nk'ibi nakagaruka Astaravista.